Mwaramutse bene data, Kristo Yesu nashimye, ni mwene so umuvugabutumwa Ernest ugusuhuza. Dushimiye Imana ko iduhaye igitondo cyiza, umunsi wa gatanu w'umugisha. Iki ni ikiganiro umutsima wa buri munsi Imana yatanze kigenewe isi yose, aho waba uri hose ku migabane yose utwumva. Ni ikiganiro cyaje kugira ngo kidufashe. Umuntu ajya abyuka mu gitondo arya ijambo ry'Imana, dusoma ijambo ry'Imana tukarisobanura tukariganira. Nta bindi bintu dufite, nta ndirimbo, nta zindi entertainment. Uwiteka yavuganye natwe ko tugomba gusoma ijambo ry'Imana tukarisangira umutsima wa buri munsi, tukarifata mu gitondo. Umuntu akajya ku kazi yuzuye imbaraga zivuye mu ijambo ry'Imana. Hari mwene data umwe wanganirije wumva iki kiganiro buri munsi, arambwira ati hari ibindi navuyeho narangariragaho nkibyuka, bya Facebook, bya TikTok n'ibindi bitandukanye. Ati iyo mbyutse mbanza gushyiramo umutsima wa buri munsi, nkawumva, nkasengana nawo, nkabona kujya mu makuru y'isi atandukanye. Mwene data utwumva, nakubwiye ko amakuru y'isi ari yayandi. Ni abantu bapfuye, ni ahabaye intambara, ni ibiciro byazamutse. Ariko ahantu hari amakuru mazima ni mu ijambo ry'Imana. Nkubwira ko mu ijambo ry'Imana habamo ubutegetsi, power, imbaraga zidasanzwe. Umuntu usoma ijambo ry'Imana, umuntu wumva ijambo ry'Imana akaryizirikaho, ahinduka umutegetsi, agahinduka umutware, agahinduka umunyamasengesho. Ahangaha rero niho haba amavuta y'umwuka wera. Wumva abantu bavuga ngo uyu ni umukozi w'Imana, ngo afite amavuta. Ntabwo ari amavuta y'ubuto duteka, ntabwo ari ahandi, ni amavuta y'umwuka wera ava mu guca bugufi tukiga ijambo ry'Imana. Nguhaye karibu muri iki gitondo mu mutsima wa buri munsi, aho tugiye kuganira ku nsanganyamatsiko ivuga ngo gusenga agaciro kacu ni amavuta. Ndabisubiramo, tugiye kuganira ku nsanganyamatsiko ivuga ngo gusenga agaciro kacu ni amavuta. Ndaguha ubuhamya bw'uburyo aya mavuta y'umwuka wera yantabaye ndi gusenga, byari binkomeranye. Nguheho A, hanyuma ubutaha mu mutsima utaha nzaguhaho na B y'ubwo buhamya tuburangize. Nguhaye ikaze aho tugiye gusoma ijambo ry'Imana mu gitabo cya kabiri cy'Abami, kandi nifuza ko abantu bose tubana mu mutsima buri munsi aho bishoboka bajya baba bafite Bibiliya zabo cyangwa se n'ubundi buryo babona mu ijambo ry'Imana, ariko burya iyo uryumvisha unarisoma birushaho kuba byiza. Igitabo cya kabiri cy'Abami cyangwa se Abami ba kabiri, ibice 6 ku murongo wa 6. Abami ba kabiri, ibice 6 ku murongo wa 6. Dusome mu izina rya Yesu. Uwo muntu w'Imana aramubaza ati, iguye he? Arahamwereka, ahera ko atema igiti, agitera mu mazi, intorezo irareremba. Aramubwira ati, yisingire. Arambura ukuboko arayisingira, akira neza ijambo ry'Imana. Aya magambo turi kuganira ku ijambo rivuga ngo agaciro kacu ni amavuta. Amavuta ava mu gusenga, amavuta Imana idusukaho mu ijambo ry'Imana twiga. Aya mavuta niyo akora ibitangaza. Niyo yari ari muri Elisa. Ubwo Eliya yari amaze kujyanwa mu ijuru muri serwakira, Elisa yasigaranye umwitero, asigara ari we muhanuzi Isiraheli bafite ndetse n'abana b'abahanuzi. Ariko aho babaga haba hato, baramubwira bati, databuja turakwinginze reka tujye kwitemera ibiti twagura aho tuba. Aba bana b'abahanuzi rero, umwe yatiriye intorezo cyangwa ishoka cyangwa indyankwi bitewe n'uko yita, bajya gutema ibiti, iza kumucika igwa mu mazi. Twese turabizi ko intorezo cyangwa ishoka cyangwa indyankwi n'icyuma ihita imanuka ku butaka ikanivanga n'umusenyi. Arangije aramwegera aramubwira ati, databuja mbonye ishyano kuko yari intirano. Kubera amavuta Elisa yari afite, amavuta atari ay'ubuto bateka, atari ikimuri cy'inka, atari amamesa, atari amavuta bashyira muri moteri y'imodoka, ahubwo amavuta ava mu gusenga, ava mu kwegera Imana,
ava mu gusoma ijambo ry'Imana, amavuta akora ibitangaza. Hari abantu bavuga ngo ibitangaza byararangiye. Ntibyarangiye, ahubwo kwegera Imana ukarya umutsima, ugasoma ijambo ukaritegekeramo n'ibyo abantu babuze, basengesha amaganya y'isi aho kwegera Imana ngo bayereke ibyabo. Intore zimanutse ikagera hasi ikivanga n'umusenyi kandi hejuru ari inyanja, isobanura intambara n'ibigeragezo urimo cyangwa n'ibintu udatekereza ko byashoboka. Kumanuka hasi ni uko gutabarwa uba ubona kugoye, ariko iyo dusenze tukegera Imana, tukiringira Imana, tukayitegereza, intorezo yacu ijya igaruka. Aya mavuta rero niyo ngira ngo tuganireho. Umunsi umwe nigeze ntsindira buruse ngo njye kwiga kaminuza, hari muri 2009, njya kwiga ngera no kuri kaminuza, ariko nza guhura n'ikibazo cy'uko intorezo yanjye nanjye ariyo buruse yaguye mu nyanja. Inyanja ari cyo kigeragezo, ijya hasi kundeba, buruse ndayibura. Umumanajya cyangwa se umuyobozi wari ushinzwe gucunga izo buruse zacu ngo twige, aza gutangaza aravuga ngo hari ikibazo muri budgeting cyangwa mu ngengo y'imari, bityo ntabwo abana bose baje kuri kaminuza baziga. Aravuga ati hari abana bagomba gutaha bagasubira iwabo, bakazashakisha andi mahirwe, kwiga ntibigishobotse. Nari nanezerewe, naje ku rutonde, nsezera ku bantu b'iwacu, nshima Imana, numva ibyo bintu birandenze. Ndibuka ko icyo gihe abana bamwe babaye nk'abarwara imitima, bagira za pressure, barahangayika pe. Iyo ubuze intorezo yawe, umuti ni ukwegera hari amavuta, kuko agaciro kacu ni amavuta. Umuntu ufite amavuta, amavuta y'umwuka wera, ijambo ry'Imana, bijya bigarura intorezo yabuze, intore zikongera kuboneka. Mu gihe abandi rero bari bihebye, bamwe batekereza, umuntu ukumva avuze ngo yaniyahura, njye nafashe Bibiliya, nsanga umuntu w'Imana wari wamuniye wacu kuri kaminuza, ndamubwira nti burya twakoraga umurimo hano kubera ko twari twarahabonye buruse, none umuterankunga manajya yatangaje ko twe abantu runaka umubare ndawumubwira tutakiri ku rutonde, ko abandi bazasigara hano biga twe tugataha. Umuntu w'Imana yafashe Bibiliya, nanjye mfata Bibiliya, arambwira ati ntabwo wagenda gutyo. Mwene data uri kutwumva mu mutsima wa buri munsi, niba ubyutse ugiye gushaka akazi uri umushomeri, wigenda gutyo. Banza ufate umutsima wa buri munsi, ari ryo jambo ry'Imana, usengeremo, ubwire Imana ko ugiye. Niba ugiye ku kazi Imana yaguhaye, wigenda gutyo. Banza usome ijambo ry'Imana. Ugiye kugemura umurwayi kwa muganga, wigenda gutyo. Soma ijambo ry'Imana usenge. Agaciro kacu ni amavuta. Ugiye ku rusengero, aho ugiye hose, wigenda gutyo. Arambwira ati wigenda gutyo, reka dusome ijambo ry'Imana dusenge. Afata Bibiliya ye, arambwira ngo ejo nk'iki gihe indengo y'ifi izagura shekeri 1. Nubwo ubu uri kubona byahenze, ariko ejo nk'iki gihe bizagura shekeri 1. Arangije arambwira ngo taha ujye kwisuhuriza ababyeyi n'abo mwakoranye umurimo. Ejo nk'iki gihe, umunsi utahiye uwandike n'isaha, uzongera ugaruke kwiga, kandi ingengo y'imari yari yabuze izaboneka kubera ijambo ry'Imana. Bene data, ntabwo ari igipindi. Iyo tubabwira ijambo ry'Imana rirakora. Iyi cano iriho ibiganiro byinshi, uzagenzura uzabona ikiganiro nashyizeho cyitwa iyerekwa nagize ku ijambo ry'Imana, aho nanditseho ngo abadayimoni nabo bemeza ko batinya ijambo ry'Imana. Umuntu urya ijambo ry'Imana akaryumva, akaritegekeramo, akarisengeramo, ikibuga Satani yari yaracuritse Imana ijya igicuranura. Kandi iyo uri mu kigerageza atari ibihe byo kuba mu bisubizo, nabwo Imana irakubwira kuko uba mu ijambo ry'Imana, ikaguha imbaraga zo kugukomeza. Naje gutaha rero mva kuri kaminuza, njyana n'abandi mu modoka bagenda barira, bababaye, njye ngenda ntihebye kuko nari mfite ijambo ry'Imana ritumara ubwoba. Mu gice cy'umutsima utaha nzakubwira ukuntu byaje kugenda, nkubwire n'ukuntu nagarutse, nkubwire n'ukuntu byahuye na wa munsi twari twabwiwe turi gusenga bigahura n'amasaha, Imana ikantabara. Ahubwo ndagira ngo nkubwire ko uyu mugaragu nawe yari yatiriye intorezo. Wasanga uri kutwumva wambaye imyenda watiriye, wasanga uri kutwumva minerivare z'abana mu kwa 9 ntazo ufite,
wasanga uri kutwumva uri umupangayi udafite n'ubwishyu, ukaba uri kutwumva warebaga inzira zose ukabona zifunze, wasanga uri kutwumva urwaye. Ijambo ry'Imana riramanutse rivuga ngo agaciro kacu ni ugusenga no kwiga ijambo ry'Imana, kuko iyo tubikoze dukuramo amavuta ahindura ibintu. Dore ngiyi Bibiliya mu gitabo cya 2 cy'Abami niho dusomye ibice 6 ngo amavuta y'umwuka wera yari ari muri Elisa yatumye atema igiti ngo agikoza mu nyanja, intore zihita izamuka. Amashuri yose wize ntabwo nzi niba igiti warabonye igiti kizamura icyuma mu nyanja. Niyo mpamvu tujya tuvuga ngo inzira z'Imana ziruta imyenge ya supaneti, ziruta inyenyeri zo ku bicu. Imana ifite uburyo, uko yatabaye mwene wanyu muturanye siko izagutabara. Ahubwo emerera amasengesho akuyoboke, emerera ijambo ry'Imana rikuyoboke, emera ubutegetsi bw'umwuka wera bukuyoboke. Ibindi nk'uko nabikubwiye ejo, Imana irabigutwaje, igutwaje akazi, igutwaje ubuzima, Imana iracyakiza indwara, kandi igutwaje n'inkomezi igihe abantu yashyize mu bigeragezo. Icya mbere ni amakuru, ariko agaciro kacu ni amavuta. Intorezo yari yatiriwe yagarutse nta mvune, nta kwibira mu mazi, ntiwanibira ngo uyibone, umuntu abona igitangaza. Icyo nkundira amasengesho, icyo nkundira ijambo ry'Imana, Imana ihindura umuntu kubera gusoma ijambo akaba mushya. Umuntu bari bazi kuri logique, kugendera ku bintu by'ubwenge by'isi akaba umuntu mushyashya. Iyo Imana imaze kukugira umuntu mushya rero itangira no kujya igukoresha ibitangaza, ikagenda irema icyemeza abantu kivuye mu ijambo ry'Imana. Mu ijambo ry'Imana harimo ibisubizo, harimo kunezerwa, harimo kubona isi nk'ibambye nawe ukayibera nk'ubambwe, harimo kudahangayikishwa n'ibintu kandi abandi bahangayitse. Akira stroke na toroma, akira amahoro y'ijambo ry'Imana mu mutima wa buri munsi. Fatanya natwe gusenga Imana. Uwiteka Mana Nyiringabo, uyu mwene data yumvisha umutsima wa buri munsi w'iki gitondo, yumvishe yifuje gusengerwa kugira ngo yambare imbaraga, yongera kwizere. Intorezo yabuze uracyayifite, intorezo yatiriye uracyayifite, ibyo yibwe uracyabifite. Uri Imana yo kugarura amahoro mu mutima w'umuntu, uri Imana yo gutanga umunezero. Ubwo aciye bugufi rero akemera gukosora amakosa yakongera kukwizera, nawe umufashe intore ziboneke. Intorezo niboneke mu kazi, intorezo niboneke mu mibereho, mu bucuruzi, mu madene, intorezo niboneke ku burwayi. Kandi umuntu twumva ashaka gukizwa ubwo azajya ku rusengero gusengerwa abatizwa, uzamukomereze mu gakiza. Umuntu twumva yari yarasubiye inyuma mu kwizera agira ngo intorezo ntizikizamuka, wongere umuzamure, mwambika amavuta avuye mu ijambo ryawe, akomerere mu buntu bwawe. Tubisabye ku bwa Kristo umwami wacu, amen. Imana ibahe umugisha, umunsi mwiza, weekend nziza, kuryoherwa n'ibiganiro byo kwicano biriho byinshi. Uwiteka ari kumwe natwe, tugire igihugu cy'amahoro. Amen. Shalom. Shalom. Heavenly Father, we come in faith. Almighty God, we call your name. You change the story, you break the chain. You lift the weak and you heal the pain. You love us first, you fight for us. When fear speaks loud, you keep us sure. Every secret plot, every hidden dart, you see it all and you guard our heart. So we lift our hands and we stand in trust. Your power is higher, your love is enough. What was written wrong, you can right it right. In the name of Jesus, bring dead things back to life. Jesus, change
Transform our lives in your holy name. Cancel the evil, put shame to shame. Heal every body, restore every soul. What we have lost, make it fully whole. Where something died, let it live again. Where doors were closed, let them open then. Every waiting prayer, every whispered plea, we place it in your hands.